Bakunzi ba Mogunes TV ndabasuje ndabaramukije cyane ndabifuriza igicamunsi cyiza ku bantu mwese mudukurikiye muri mu bihugu bitandukanye yaba ari mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, Afurika y'Uburengerazuba, Afurika y'Amajyepfo na Afurika y'Amajyaruguru mwese ndabasuje cyane ndasuhuza kandi abantu muri ku mugabane w'i Burayi, abari ku mugabane wa Amerika, abari ku mugabane wa Aziya ndetse na Australia mwese mwumve mwikaze. Iyi mukurikirana ni Mogunes TV, ngiye mugiye kubana nawe mu kiganiro nk'ibisanzwe ni Hagenimana Adolphe. Nk'ibisanzwe rero twagarutse tubagezeho ibiganiro bitandukanye bijyanye n'iyobokamana, tubashimira uburyo ki mukomeje gukora subscribe, share ndetse na comment. Nawe utarakora subscribe ni umwanya muto cyane, ni amasegonda make cyane, ugakanda aho ngaho hari akazogera tukajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Mu gihe dukoze ikiganiro ukajya ubona notification, ikiganiro kikakugeraho byihuse. Imana ikumpera umugisha. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bijyanye na Nowa, ubutumwa bw'Imana bwo muri ibi bihe bya none n'ubu turimo. Muraho neza abantu b'Imana mukurikiranye Mogunes TV, turagaruka ku nkuru ikomeye ya Bibiliya. Umunsi tugiye kurebera hamwe ubuzima bwa Nowa, uburyo Imana yamurindanye n'abe mu bwato, n'ubutumwa bukomeye tugomba kwigiraho muri iki gihe cya none turimo. Ubuzima bwa Nowa rero muri make, Nowa yari umugabo wiyoroshya, utunganye kandi wagendanaga n'Imana. Yari atandukanye n'isi yabagamo kuko abantu bari baruzuye ubugome, ubusambanyi n'ibindi byinshi bibi. Mu gihe isi yari yuzuye ibyaha, Imana yarebye Nowa imubonamo nk'umuntu wo kwizerwa cyane. Nowa yari umuntu w'umutima mwiza, utunganye mu bantu b'igihe cye kandi yagendanaga n'Imana. Impamvu rero y'umwuzure, isi yari yaruzuye ubugome n'ubupfura buke. Abantu barananiranye, baranze kumvira Imana. Nuko rero Imana itekereza ko ikwiriye gutangiza isi nshya, ibanza kuburira Nowa. Ubutumwa buhanuye kuri ubwo bwato. Imana yabwiye Nowa gukora ubwato bunini, kuburira abantu, kuzana umuryango we, kuzana inyamaswa ebyiri kuri ebyiri, kuko umwuzure wari ugiye kuza. Ikintu rero cy'ingenzi Nowa yakoze, yakoresheje imyaka irenga 100 asenga kandi aha abantu ubutumwa, ariko amahanga yose n'abantu benshi bakajya bamuseka. Uko Imana yamurindiye mu bwato. Umwuzure waraje, imvura imara iminsi 40 n'amajoro 40. Amazi yarengeye cyane ubwato mu minsi 150. Nta wundi wabashije kurokoka uretse abo bari mu bwato, bari kumwe mu bwato. Imana yafunze umuryango w'ubwato ubwayo kugira ngo hatagira undi winjiramo cyangwa ngo asohoke. Rero icyo bitwigisha nta kindi, hari igihe Imana igufungira mu mugisha wawe, ntihagire uhangana nawe cyangwa ngo agusuzugure mu byo urimo. Imana rero irinda umuntu w'ubutoni bwayo niyo isi yose yamwanga.
Rero amaherezo ya Nowa, nyuma y'umwuzure, Nowa n'umuryango we basohotse mu bwato. Yubatse igicaniro atambira Imana. Imana ishyiraho isezerano rishya, ari ryo umukororombya cyangwa se mu ndimi z'amahanga rainbow. Isezerano rero Imana yasezeranije abantu ni uko itazongera kurimbuza isi umwuzure nk'uwo yayirimbuje mu gihe cya Nowa. Rero isomo dukura mu buzima bwa Nowa mu bihe turimo ni uko kugendera mu kuri mu isi yuzuye ibyaha, ni uko dukwiye kugendera mu kuri muri iyi si yuzuye ibyaha. Niyo abantu bari ku rwego rwo hasi mu byaha, ushobora guhitamo kuba umutoni w'Imana. Kumvira Imana no kwizera nibyo bisabwa bihabanye n'ibyo abantu bakeka. Nowa yubakiye ubushake bw'Imana nubwo abandi bamusekaga. Kwirinda kuba mu rusyo rw'abantu benshi batazi Imana. Isi y'iki gihe irimo ubugome, ibiyobyabwenge, ubusambanyi, kurya ruswa, kwangirika kw'imico n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ariko Imana irashaka ko uba Nowa w'iki gihe. Abantu bahitamo kuyubaha. Imana iracyarinda abayo. Ubwato bwa Nowa ni ishusho y'uburinzi bw'Imana. Ubu ni ubwato bwacu, aribwo bugendanye no gusenga, kwizera, kwirinda icyaha, kugira umutima ugengwa na Bibiliya. Hari igihe Imana ifunga umuryango nk'uko hari imiryango Imana ifunga nta muntu uyifungura. Rero mwese twabanye muri iki kiganiro dushobora kwibaza ibibazo bigiye bitandukanye. Mbese waba uri Nowa w'iki gihe? Mbese Imana igufatiramo? Mbese urigisha abandi by'Imana nubwo baguseka cyangwa bakagusebya? Ibyo ni ibibazo ugomba kwibaza ntawe muntu ukurikiranye ikiganiro tubagezaho hano kuri Humble Goodness TV. Niba rero wifuza gukomeza amasomo nk'aya, ntibibagirwe gukanda like cyangwa share no gukora subscribe kuri channel.